Yarimu Albert TV Official. Ikibazo bakiyumve gisubirize rimwe n'abandi bakwibaza nkayo. Urabajije ngo ni uwuhe muvuduko utagomba kurenza? Ntabwo rero ndi bugisubize. Umuvuduko ugomba kugenderaho ugomba kujyana n'icyapa urimo. Akabazo k'amatsiko, ukeka ko turi mu cyapa cya kangahe? Nicyo kiba kiri ku muhanda ahantu hose cyane, n'igihe dusanga hari ikitari icyo ngicyo. Wabonye nk'ibi bya kangahe na kangahe ongera kare? Akabazo k'amatsiko hari cya 40, ehe, cya 60, ehe, cya 80. Terebye none urambaje ngo noye muvuduko ntagomba kurenza. Manuka inyota dukata twihute. Bivuze rero ngo uzubahiriza umuvuduko ntarengwa ukurikije icyapa cyaho ugenda. Ndagishubije kiburyo sitore yinjiriye muri bandi itari ya rwose. Tugiye gukira ku ruhande tuno tubazo nitwo mashako mugenda mubaza nyine ugasobanukirwa n'abandi bakumvira. Wongeye gusubira muri rya hame ryo kubyica ntubanze gutera ikinyoteri kiburyo ngo kize gusimburwa na dubure kinyoteri. Iteka ryose biri kukujabura. Aha duhaguruke tugende rero. Subiza mburi yaje hasi na feri yabyishe, dore yiberemo kabiri yananiwe gupangura kobwa disi. Urushinge ruzamuka ruri muri zeru rugera muri veni wangaje cyamo kabiri. Kamiri kagura mburi yaje. Niba dukandagiye muri rushinge rukagera muri veni ihita bimuka muri vitensi ya mbere. Kuramo icyo kinyoteri se. Tugiye guhagarara ku ruhande. Duhagarare ku ruhande. Ariko iki kinyoteri gicanwa hakiri kare. Umenyesha abari inyuma yawe uti mu ntera nka 50 ziri imbere ndaza guhagarara. Duhaguruke. Nkumenyesha ko gupangura ntabwo urabikamirika. Ihute ugihaguruka cya kinyoteri cy'iburyo cy'ibumoso gikuremo. Ngongera umuriro rwa rushinge ruzamuke ngaho kabiri gikora shawe. Twagiye tugiye guhagarara imbere nko muri metero 5 duhagarare. Aho nkurikiye uri kubibona. Twagiye turi kurwaza tugerageza na kobwa kugira ngo turebe ko abityara ishyira ku ruhande hano agarara. Tugiye gukata rero guhindukiza imodoka tugasubira aho tuvuye. Ukata imodoka mu maboko ariko jya ubanza ukata uhagaze. Nubwo nibyo bishoboka hari ahantu hatoya wajya ubanza ukana ugakata imodoka. Ikindi sibyo, uretse ko kuhakatira byemewe wari washyize intekerezo ku kureba niba aho dukatira hemewe. Ubanza ukareba ko hantu ukatira hemewe. Hindura amapine kobwa mutyaza rero ku gasirikirasiyo yitwa Zaninka. Kobwa mwiza sha simubereka mu maso mutyaza kurwarira muto cyanze no kwana se kurawe bikaratwaragwe kuri bose baba barwaniye inzobe. Wawumva kuba inzobe mama wumva bimeze bite? Neza ubu ni uzuye utanga icyayi ubishimira Imana. Iyo hamanuka ntitwirirwa twegesera dushyiramo kabiri duhindura vitesi tire twegesera.
kwihitiramo n'indi urimo kurebaho urabona kureba ingorane biteza kwambwa mutyaza dute byavuga ati inzu ntisowe kumva vuba ngo nta muntu bimenya wowe wabwiriwe n'iki ko inzoba ari nziza nuko mvise wabivuga ngiye kuganiriza nindangiza mu kanya nkujijisha nkubaza ikibazo numve nk'igisubizo nakose ko mukopeje nanjye ndinjajwe hanyuma batavana n'amaboko yose ibyo ni zero we yo nisoma ariko kuri iki ufite vitense ya kangahe harebyo izina ry'imana ufite vitense ya gatatu duhagarare tugiye gukata twisubira aho tunywe rino somo riri buryohera abakunzi banjye cyane hagarara zana inka ndaguha zeru nagukopeje hariya ruguru ko iyo ugiye gukata ubanza ukareba ko ukatira hemewe reba reba oya we reba imbere yawe ni icyo ubona mu muhanda umurongo urombereje byakujabutse rero cyagiye uri mu kizamini uhagaze ku ruhande bakaguha utikata kandi hari epfo hari uduhanda tubiri turimo iyi mirongo kandi binjiramo bakakatira uvuga yuko bitemewe gukatira ku murongo urombereje hano wakata ari uko afanda guhaye wote wabyumvise none si ubwo rero na icyo nari ngenderewe ubu si ugukata dukomeze imbere pangura vitensi uhagaze uri muri gatatu si byo ni challenge nagira ngo ndebe ko wibuka kubanza kugenzura ko aho ugiye gukatira hemewe kandi ubwo hari abantu benshi ibi bintu byagafashije ko ubundimo kwigisha shyiramo kabiri kuko hamanuka tutiriwe twegeserera tugiye gucurika rwose turi ku mashuri karama ducurika epfo na roveje shyiramo na gatatu ntitwegesereye kubera ko hamanuka si byo ariko tubaye tugenda atambika n'azamuka mbere yo kwangaja vitesi twajya tubanza tukongera umuriro subiza utazi sirikirasiyo rero ntabwo tumubara mu batsindira peri iyo woze uratsinda aha uzana inka rero akaba ari umuntu ugabanya akavuduka harya wize n'ahandi dore rya kosa dore vana ikirenge kuri ambuliyaje iyo tugenda ahantu hagendeka ntabwo tugenda dukandagira ambuliyaje si byo dukandagira ambuliyaje cyagihe tugabanyije cyane tugiye guhagarara ngo imodoka itazima cyangwa tugiye guhindura vitensi nkurikije ikibazo wambajije kare tuzamuka ngo se ngo tugendera mu cyapa cya ngo tugendera kuwe muvuduko uranyemera nkubaze ikibazo ni videwo iryoshye cyane hari icyapa dutambutse kiratubuza kurenza umuvuduko wa kangahe turagitambutse rugura kitubwira ko tutemerewe kurenza umuvuduko wa kangahe turagitambutse ruguru yizi dodani icyapa kuri mureba ibyapa ku muhanda ku nzira nyabagendwa bituyoboye hari icyo dutambutse kiratubuza kutarenza umuvuduko wa kangahe ubu turimo kugenda mu muvuduko wa kangahe ntabwo wakibonye oya ntabwo nshaka kunsubiza ibyo utabonye igisubizo ni icyo ntiwakibonye rero nkumenyesha wowe n'abandi batwara bubitse umutwe ko ibyo ari amakosa akomeye cyane ntabwo ibyo ryo rusangiye n'abandi benshi dutwara tureba neza kuko ku nzira nyabagendwa ikituyobora ni ibi byapa bihashinze nibyo tugenderaho none niba utakibonye ukaba washiduka wanarengeje umuvuduko wagenwe wagombaga kugenderaho ndagusubiza nyuma nyine ntimuba mureba mureba amakaye oya winsubiza ibyo utabonye watsinzwe wowe igendere wowe biba umukoro w'ubutaha ndetse uransubiza ibyo kwimajina dukeneye gukoresha ukuri kugira ngo bigende bite dutambutse n'ikindi hano kiratubuza kurenza umuvuduko wa kangahe
wa 40 n'icyaruguru nibyo cyavugaga oya ibyo rero turi kubipfa wimbwa ngo ndashidikanye ngo winsubize ukekeranya ngo gishoko ngewe nkeneye ubwo nashaka kumva ko wakibonye mu maso yego ntiwakibonye nyine ndabizi ambriage yigeze hasa ko tugeze ahantu hari imodoka zihekeranye dukore no kugaseri dupangure na kavitensi hano gaseri kirasoka kararyoke ku muntu ufite intego yo kumva ariko kabayemo amakosa akorwa na benshi tugira imbere gake gake ambriage buyigumanya aramanuka gusa kwizamura uragiye bikuzimireho hano urarekura gaseri ntabwo urekura ambriage ariko buri urumva urabona utuntu tuba tugutsinze ni gute umuntu ashobora kunyura ku bintu wamaze ute se ikintu tunyuzeho hariya haruguru akibonye ati reka da wibaza nose amaso yawe ntareba neza ubu hari ikintu kitagaragara ku nzira mwese rero nyine ubabyara ni umwe uzamura ikinyoteri nisubiriza rero abantu bakunda utu dukoryo hano kuri zebura turatanga inzira iyo tuhasanze abanyamaguru turareka bakambuka tuzamura ikinyoteri hejuru tugiye ku kibuga subiza mu ya mbere se tugakata twitsa ubutaha uzaza ubitsinda uba wumva utazayibona se cyane koko mana kandi nanjye imana yaramaze kubinyereka turiya tuntu turi tekinike nyine ugomba kutubika ukumva ko niba ugiye guhagarara ubanza ugatera akanyoteri k'iburyo ku gihe ugahagarara ugashyiramo ugakuramo ugashyiramo dubure kinyoteri wajya guhaguruka ukanapangura wajya guhaguruka ukamanuka ikinyoteri cy'ibumoso nk'umanuye ikinyoteri dore mwene wanyu w'ikamyo ahinduye icyerekezo nta kinyoteri acanye bya bindi mvuga ni nyina babyara n'umwe katayonze bamakaye aravuna aka gasirikirazo kagenze neza karimo amasomo menshi nawe uzakarebe urebe ngo ibuka aho wavuye ukagwa harya nibyo biri muri bibiliya wibuka aho waguye zani nk'aho umusitari kabanyagake zani nk'aho umusitari twagiye tugiye ku ikona dusoreje arebye ikona ntabyo mubona.